Kuva kera. Pasifika, Pasifika, urakina? Ngwino usomera abana, amasaha yageze. Amasaha yageze. Ubashe kumenya ubumenyi butandukanye. Murabizi yuko uyu munsi ari umunsi soma some. Ngiye kubasomera igitabo nanone, igitabo cyiza cyane. Ni igitabo nanone ntabwo nkizi, ariko byanga bikunda hari aho ndibuze kukibona hano muri ibi bitabo byose. Ni ikihe ndibuze kubasomera? Ndabasomera iki ngiki, ndabasomera ikihe? Nakibonye. Ndabasomera igitabo bita Imvugo Idasanzwe. Nicyo gitabo ngiye kubasomera uyu munsi, Imvugo Idasanzwe. Randa Bill, summer, summer. Abana, mwaramutse, amakuru yanyu? Ngiye kubasomera inkuru yitwa Imvugo Idasanzwe. Ni umugani mwiza cyane nkunda cyane, nkunda namwe ndabizi uyu mugani muraza kuwukunda. Ni umugani usekeje bita Imvugo Idasanzwe. Kugira ngo ubone icyo urya, niyo mvugo idasanzwe turi buze gukoresha. Umuntu wanditse iki gitabo yitwa Ibrahima Ndiaye. Umuntu wagishushanyije yitwa Capucine Mazili. Umuntu wakitugejejeho kugira ngo kibe ari igitabo ni abantu bita Éditions Bakame. Éditions Bakame nibo batugejejeho iki gitabo, Imvugo Idasanzwe. Mbacire umugani, mbabambuze umugani: n'uzava ikantarange azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu. Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba. Ubusa bwaritse ku manga, nyiramusambira bwarurira. Kera kera cyane, kera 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 cyane, mu gihugu cyitwaga Farafina, izuba ryaracanye riraka cyane, izuba riraka riracana cyane. Biratinda, amapfa aratera, inzara iratera, inyamaswa zose zigira ubwoba. Inyamaswa zirangije zibaza ngo: "Ese tuzabaho gute? Bizagenda gute?" Biraziyobera, kuko ibiribwa byose byari bimaze gukendera, ibiribwa byose byari bimaze gushira. Nuko umunsi umwe inzovu nyamunini, inyamaswa nini cyane, inzovu nyamunini ireba izindi nyamaswa. Imaze kuzireba iravuga iti: "Ndabizi ko mugiye kwicwa n'inzara. Noneho rero nagira ngo mbabwire yuko tugomba gufatanya, tugomba gufatanya tugashakisha ubwenge bw'uburyo ki turi buze kubona ibyo kurya. Nitutagira ingamba dufata none ngo turwanye inzara itwugarije, tuzapfa dushire. Ariko nzi yuko nta n'umwe muri mwese wifuza urupfu. Inama ngiye kubaha: ejo mu gitondo kare cyane tuzajye gushakisha ibyo kurya twese. Nitugira icyo tubona tuzagisaranganya twese. Tuzagira gute? Tuzagisaranganya, tuzashaka ibyo turya. Reka mbabwire mwa bavandimwe banjye, uru rugendo ruragoye, ariko buri wese azihangane." Nuko inzovu nyamunini imaze kuvuga ibyo, isezerera izindi nyamaswa ngo zitahe. Mu gihe zigihaguruka, akana k'inzovu kari karimo kwikinagura hejuru mu giti, hasi mu gukungugu, kitara hejuru kati: "Sogokuru avuze neza, sogokuru avuze neza, sogokuru nimumukomera mu mashyi, mumukomera mu mashyi." Nuko bamukomera mu mashyi, inyamaswa zose zirishima, inyamaswa zose zumva ziranezerewe. Bukeye mu gitondo cya kare, izuba ryarashe, inyamaswa zose zakoranye, zose ziri kumwe zose. Intare umwami wazo irangije izijya imbere, zitangira urugendo. Intare niyo yagiye imbere y'izindi nyamaswa, izijya imbere, iravuga ati: "Ngiye kubayobora mbajyane aho ibiryo biri, aho ibiryo turi buze kubikura." Inyamaswa zagendaga buke buke cyane, zagiye hejuru y'izindi zari zifite zitaba nk'utwana duto cyane, twagiye hejuru y'izindi nyamaswa. Nuko utwana tw'inguge turabizi ko dusanzwe dusimbuka, tugenda tujya hejuru y'izindi. Isazi n'inzuki zagurutse hejuru zisa nkaho ziherekeje izindi nyamaswa zose. Twiga nyamunagajosi n'inzovu nyamunini nizo zari inyuma y'izindi nyamaswa zose. Uruvu rwari rwicaye ku mutwe wa Twiga rwari rufashe cyane ku duhembe kugira ngo rutaza kunyeganyega rukitura hasi. Intare yari yategetse ko rugomba kujya ahirengeye kugira ngo niruza kubona ahantu hari icyo kurya ruhite rubivuga, ruhite rubibwira izindi nyamaswa zose. Ubusanzwe uruvu ruzwiho kugira amaso ashobora kureba ahantu hagiye hatandukanye. Uruvu rushobora kureba inyuma, rukareba imbere, rukareba impande zose, ijisho rititaye ngo birareba gute. Iri jisho rishobora kubona Bebizo wicaye hariya, irindi rikaba rishobora kureba Zora uri hariya. Niyo mpamvu uruvu rwari rwagiye hejuru kugira ngo hataza kugira ikintu kirurangaza. Umunsi ugeze hagati, inyamaswa zari zarushye kubera izuba ryinshi ryari ryacanye, izuba ryari ryinshi cyane kandi n'urugendo rurerure inyamaswa zari zakoze, zari zagiye ahantu hatandukanye. Ntibyatinze impyisi mahuma itangira kwitotomba, irangije iravuga iti ngewe ndananiwe, ngewe ndananiwe, ngewe ndananiwe, ngewe ndananiwe, ndababara ahantu hose, arararara arararara. Ariko ubwo nimwahagarara ngo turuhukeho gatoya, ntimushobora guhagarara, nako nta nubwo ndi burenga aha, ntabwo ndi buze kurenga aha ngaha. Intare irangije iratonoma cyane, imaze gutonoma itonoma ifite imbaraga nyinshi cyane. Ceceka, vana urusaka aho ngaho, nidakubwiye ngo uvuge vana urusaka aho ngaho, niba warambiwe kandi va aha ngaha ugende wenyine. Inyamaswa zose inyamaswa zose ziratungurwa, inyamaswa zose zigwa mu kantu. Zose zahise zibaza, ziribaza ziti ese niki kigiye gukurikiraho, bigiye kugenda bite, biraza kugenda gute? Uruvaho rwari ku munara rwitegereza hose, rurangije muri ako kanya ruhita rwiyamira bati mbonye ikintu, mbonye ikintu, mbonye igiti kiriho imbuto nyinshi hariya hirya, hari igiti mbonye kiriho amabara menshi, hari imbuto z'icyatsi kibisi, hariho iz'umuhondo, hariho iz'umutuku, ndabona ibintu byinshi cyane. Inyamaswa zose zishidukira hejuru, ibyo uvuga koko se ni ukuri? Nibyo koko? Nuko umwami nta kindi yakoze, yahise yohereza inzuki, yohereza n'isazi, arazibwira ati nimuguruke mugende, ngaho nimugende, nimugende mujye kundebera. Ntizatinze inyamaswa zose zagarukanye inkuru nziza. Isazi irangije igera imbere y'umwami, ifata ijambo, isoza ubutumwa igira iti nyagasani, ni ukuri uruvu koko rufite amaso areba kure. Igiti rwabonye ni igiti bita amarura, yuzuyeho imbuto zihishije, hariho imbuto nyinshi cyane zitandukanye. Zikimara kumva iyo nkuru nziza, inyamaswa nubwo umunaniro wari wose, zari zananiwe cyane, zarihanganye, nuko zerekeza kuri cya giti cyari cyuzuye imbuto. Zigikubise amaso, amazi yuzura akanwa. Impyisi mahuma itanguranwa kumanura imbuto za mbere. Inguge iriyamira iti ngewe marusha kurira, isimbuka ishami ijya ku rindi, irakomeza inyeganyiza igiti, ariko nta rubuto na rumwe rwaguye. Inzovu nyamunini nayo n'imbaraga nyinshi yegera igiti, isubira inyuma, iraza ikubita igiti kiranyeganyega. Inyanda yari mu giti hejuru niyo yanyeganyeze, iramanuka iribarangura, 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 no hasi ngo pa. Twumvise ko hano mu nkuru harimo imvugo idasanzwe. Twongera twumva irindi jambo rivuga ngo "Mahuma". Mahuma twaryumvise hano muri iyi nkuru. Mahuma yari impyisi. Ubundi mahuma biva ku nshinga guhuma. Ijambo guhuma hari inyamaswa zibikoresha. Impyisi ntabwo ivuga, irahuma. Kuva kera wasangaga abana bigunze. Rwanda Book Mobile biraje. Fata book, soma book, ubashe kumenya ubumenyi butandukanye. Mwana w'Umunyarwanda, ngwino nawe wisomere. Iki ni cyo gihe cyo kudahishwa mu bitabo. Ngwino wisomere, uvome ubumenyi, eh, eh. Soma, some, tuvome ubumenyi. Rwanda Book Mobile, igisubizo ku bana b'Abanyarwanda. Rwanda Book Mobile, igisubizo ku bana b'Abanyarwanda, yeah. Wasoma, wasoma. Bana, tuvamo ubumenyi dusoma. Nasoma, wasoma. Iragurutse. Mwabana mwe rero, nk'uko namaze kubasomera igitabo, mwari mwabonye ko nakivanye hano muri aka kabati. Iyo umaze gusoma igitabo, nta kindi ugomba gukora, igitabo ugomba kugisubiza aho wakivanye kandi mu buryo wagisanzemo, haba mu isomero, haba mu rugo. Ntabwo wemerewe gusiga igitabo aho ubonye hose. Igitabo ugomba kugisubiza aho wagikuye. Rwanda Book Mobile. Soma, some.